Ikaze ku isimbi rya Yesu TV, muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu, coach, counselor, mentor, motivator. My family, my first ministry. My family is Chachi. Murakoze cyane kandi turabakiriye, turabashimiye uburyo mukomeje kubana natwe hano kuri My Family My First Ministry. Ni inkunga ikomeye cyane iyo ututeze amatwi ukarangiza ikiganiro, iyo utubwiye ko ubuzima bwawe hari icyo buri guhinduka kubw'ibi bintu, kuko nago twe twaje gutwika twaje kugira ngo turebe ko hari contribution twatanga kugira ngo abantu bongere gukunda umuryango, abantu bongere gukunda urugo, abantu bongere kumva bakwimaria kamema. Abajene mureka ubwoba, kandi namwe ndabakunda cyane. Ni umugisha kutureba, ni umugisha gukanda like, ni umugisha gukora share ukabwira abandi, ni n'umugisha ukomeye kuwo kwandika muri comment cyangwa se ukanabimbwira nimero yanjye ibihari. Ni n'umugisha ukomeye. Ndanashimira abantu baba partenaire bacu, abantu baduhesha umugisha, umuntu wicara akanyohereza momo umuntu wicara akanyohereza gift akavuga ati you blessed me so much, reka nanjye ngoheshe umugisha. Iyo ni sinye nziza rwose. Ndabashimiye abari mu Rwanda n'abari hanze y'u Rwanda, mwese ndabiha agaciro cyane. Amagift yanyu angeraho, momo zanyu zingeraho rwose. Ntabwo nareka kubabwira yuko mbikunda, mbyishimira kandi binera moral. Merci beaucoup. Abari Gisenyi, Rubavu, abari Cyangugu, aranyohereje gift iryoshye. Hari abari hano muri Kigali, akohereza moto, ikohereza ikanzanira ibintu. Harimo abiza abaza kuri office. By the way, murakaza neza kudusanga kuri office, tuganire, dukore counseling, motivation, dukore mentoring. Byose turahari kugira ngo tubikore. Dukora iminsi yose, wanyandikira kuri WhatsApp nkaguha rendez-vous. Muze tuganire, muze dukore motivation, muze. Ndashaka n'umunsi tuzakora ikintu kimeze nko guhurira hamwe turi benshi, tukorganiza iyo event uyu mwaka. Bafana banjye babandi bimena cyane, mumbabarire mukamfashemo ako kantu. Dutegure event mu mpera z'umwaka, tuzahurira ahantu dukore ikintu, tuganire, dusangire, tuganire ibintu bikomeye. Thank you for your gift. Gift zanyu, momo zanyu. Ari umuntu unyohereza akavuga ati ndabizi uko ukenera amabandos kugira ngo dutegurire iki kintu, akanyohereza this. Naramushimiye cyane. Ibihumbi bibiri ngure momo, ibihumbi icumi, ibihumbi ijana ngure style, nambare neza, nse neza. Come on. Ndabashimiye pe byimazeyo. Kubera kububaha ntabwo ndi bubavuge kuri kamera, ndabizi ko mutinya ubuzima bwo kuri social media, ariko ndabashimiye. Kandi amastile yanyu n'aya magifti mujya mumpa kamem, hari igihe mwicara mukabibona, ndabikoresha kandi ndabyishimiye cyane. Uyu munsi rero tugiye kuvuga ibintu bitanu umugabo wawe yakora cyangwa umugore wawe yakora ukamenya ko agukunda niyo atabikubwiye. Ako kantu ndagasubiramo kuko ni akantu gakomeye kandi karyoshye. Ibintu bitanu umugore wawe yakora cyangwa umugabo wawe yakora ukamenya ko agukunda nubwo atabikubwira. Mu buzima busanzwe abagore dukunda gukundwa pe, dukunda n'abantu badusubiramo ko badukunda pe. Hanyuma akaza kuza abagabo bakunda gukundwa, yego, ariko cyane cyane abagabo bakunda kubahwa, bakunda icyubahiro. Pepepepe, njyambaserereza ngo bameze nk'Imana, icyubahiro cyayo nta wundi bazagisangira. N'abagabo nuko bameze, dore ko Bibiliya ibagereranya n'umutwe w'itorero ngo bajye baba umutwe w'ingo zabo nk'uko Kristo ari umutwe w'itorero. Kukantu kararyoshye. Hanyuma twebwe nyine abagore, Bibiliya itugereranya n'itorero. Natwe turakomeye cyane. Rero abagabo bakunda icyubahiro, abagore dukunda gukundwa. Rero abagabo b'Abanyafurika b'Abanyarwanda kenshi kubera umuco n'ukuntu bakuze, ntabwo ibintu byo gushyashyariza, byo gukunda by'amafection, guhora basubiramo ngo ndagukunda ndagukunda babyinirira, akenshi
kubera ikibazo cy'amateka ntago benshi babishobora rero bikadutera abagore umutima mubi bikadutera akantu ko kumva se rili umuntu arankunda sundi umuntu arankunda bya sere ariko ari ibintu bitanu uzamubona akora uzamenye yuko agukunda nubwo atabikubwira ikintu cy'ambere umugabo ukunda kuba mu rugo birashoboka ko uyu munsi atakiyaba mu rugo kuko utigeze ubiha agaciro ukagira ngo ntabwo agukunda bigatuma uyu munsi atakibikora kandi n'ukuri kuri we byasobanuraga urukundo umugabo presence y'umugabo iyo ahari mu rugo iyo aguha igihe iyo ahari nubwo yaba hari atakubwira ko agukunda nubwo yaba hari areba televiziyo nubwo yaba hari ari muri telefone ariko le fait yo kuba ahari mu rugo bisobanura ko agukunda nubwo atabikubwira ako kantu nyamara mbibi akabanga nubwo tujya twinuba ngo arahari se hari igihe tubabura bahari ari muri computer ari muri telefone ariko imvugo yiwe tugerageze tuyumve bizatuma bakora n'ibindi bintu byinshi birushaho iyo ahari mu rugo muzarebe kenshi tujya dutongana nabo tukavuga atari ko niko tutavibona ko ngukunda sinari impari none tukongeraho akandi kantu ngo nubwo waruhari waruri muri telefone nubwo waruhari waruri muri ibi ariko ibyo bintu tubigabanye hafi no kubireka kuko umugabo iyo ahari presence ye yicaye mu rugo kuko hari ibintu byinshi bikunda kubatwara hanze ni byinshi ni nange uvuga ngo n'uburenganzira bwe muri iki gihe niko byitwa yakagiye kuba ari kumwe n'abandi bagabo baganira ku bakinnyi bagiye kugura n'ibindi bibanza n'ibintu bikomakomeye by'intambara ya Ukraine bajya gukemura ariko niba ahari mu rugo kubera impamvu nyinshi zitandukanye akagira n'ibindi bintu akora mu rugo apfa kuba hari mu rugo bisobanura ko gukunda icyo ni ikintu cy'ambere kimenyetso cy'umugabo gukunda kuba ari mu rugo kandi nibikukundira ukabona urabishoboye ujye ubimushimira mubwira uti sheri ndagushimiye kuri mu rugo nkundi uri mu rugo nubwo waba nta kintu uri gukora nubwo waba wiyicariye hariya wirebera televiziyo iyo uhari mba numva ndi secured uzikubwira umugabo iryo jambo ubutaha none wazaba hari kabisa ayumva biryoshye ko kameme langaje y'urukundo wayumvise imvugo ye kuba umugabo ahari bisobanura ko agukunda nubwo yaba yiryamiye umuceho ari ku gateleviziyo ke kuri computer ye ari mu kazi umuha akabizo umubwira uti sheri ndagukunda iyo uri mu rugo ndabyishimira nk'ubu mba numva nanaryama nta nakinze n'inzugi mba numva ntekanye iyo uhari ako kantu nukamubwira ko iyo ahari ubikunda ubutazabikora tena kurushaho ariko byonyine niba atanavuze kumenye ko agukunda ikintu cya kabiri kizakwereka ko umugabo wawe agukunda mvuze kandi no ku mugore umugore n'ubundi twe dukunda kuba mu rugo ariko umugore nawe uba uri mu rugo burya abakunda urugo rwe abakunda n'umugabo umugore utagira akarenge gahora kagenda ukabona mu rugo arahakunda ukuri ni ikimenyetso cy'uko agukunda aragutegereje aguteguriye byose ujye unabimushimira mugabo mwiza umubwira uti madame ndabikunda kuba uri mu rugo kenshi dukunda guhura n'icyo kibazo aba femme de ménage baba mu rugo ugabona umugabo atesheje agaciro kuba mu rugo kwawe uruzi ngo yabura aho ajya ntabwo yahabura hano hanze hari abagore bazi kugenda bagira akarenge ariko iyo aguma mu rugo ukabona agumye mu rugo ari stable mu rugo ujye ubimushimira burya abagukunda ikintu cya kabiri ni umuntu ugusezeranya ikintu akagisohoza akagikora umuntu uguha promesse akayirealiza umugabo wawe niba akubwiye ati kwa gatatu tuzakora ikintu kiniki nzagukorera ibi ukabona arabikoze uko mwabivuganye wibuke imyaka yose mwamaranye birashoboka ko uyu munsi uri kundeba atakibikora ariko wibuke ko yigeze kubikora burya yakubwiraga ko agukunda niba umugabo wawe cyangwa umugore wawe agusezeranya guha promesse runaka akagusezeranya ikintu akagikora uko yakagusezeranije uwo muntu uzamukomereho umenye ko agukunda nakubwiye ngo mu muco wacu wa Kinyarwanda wa Kinyafurika si kenshi dukunda kubona abantu bakunda kuvuga expression z'amarangamutima yabo ngo akubwire ngo ndagukunda buriya nakujyana no ku kwezi buriya nagutera
nkaterura nkagenda mu mujyano wose mbabwira ngo ndagukunda ndagukunda ntago bikunze kuba mu muco wacu cyane nubwo bigaruka nyine bikaba ama personalite yacu kamere zacu ariko ntago bikunze kubaho aranarenga akajya kukwirata mu bandi hanze aho kugira ngo abikubwire akababwira andi ari kumwe n'abandi bagabo ati ndabarusha umugoresha buriya natwe iyo tuganira tukunda kubwira abandi bashuti bacu bamubwira ati ndamukunda ariko ikizami gikomeye ni ukubimubwira umureba bibaho bibaho bitewe n'ahantu twakuriye n'uburyo twakuzemo ntabwo buri muntu wese atomora ngo abwire mugenzi we ko amukunda ariko ibi bintu ndi kukubwira n'ubimubonana n'ukuri ujye umenya ko yabikubwiye ko agukunda ikintu nari ndi kukubwira ngo nagusezeranya ikintu akagisohoza ukabona aragikoze ujye umenya ko agukunda nakubwira ati sheri simbeshya sinkubeshya ukabona abayeho ari umuntu niba akubwiye ikintu akagikora uko yakikubwiye uwo muntu ujye umukomeraho abagukunda nubwo atabikubwira ikindi kintu cya gatatu kizabikwereka ndababwira ibintu bitanu ntabwo ndi bubatindire cyane nubona akugirira icyizere trust iki kintu ni ikimenyetso cy'urukundo ku rwego rukomeye hari abantu benshi bazi ko ngo umuntu ukunda ni umuntu ugufuhira cyane no buriya gufuha akantu ko gufuha iyo ukunda umuntu uramufuhira kakabamo gake ariko burya icyizere ni ikimenyetso kiryoshye kandi gikomeye cy'urukundo buriya umuntu ukugirira icyizere abagukunda iyo umuntu agufuhira cyane y'amafuhe akomeye ntabwo yitwa urukundo burya gufuha cyane ni ikimenyetso cy'ubwoba abafite ubwoba bwo kugutakaza bafite ubwoba mu buzima bwe busanzwe amashusho yabonye ama image cyangwa ama souvenir afite soati mama we yaragiye arabatari abana buriya umuhungu umugabo nyina yataye ari abana ahura atekereza ko n'umugore wazamuta igihe kimwe umugore ise yataye babataye papa wabo yabataye bakiri abana ahorana ubwoba ntabwo akunda kugirira icyizere umugabo we ahorana ubwoba ko nawe umugabo we ashobora kubata at any time rero twikuremo ubwo bwoba twirukane ubwoba nta nubwo twahawe n'umwuka w'ubwoba dusubiza mu bubata twahawe umwuka wo gushyira amanga reka twongere dukore iki kintu cy'icyizere nubonana umugabo wawe akwizera ukagenda ugataha atakubaza izidonido wari uri hehe wakora giki ari ukuntu ubaza umuntu mu rukundo nanone kuko ugomba kumenya aho umuntu yari ari n'ibyo yari arimo accountability ni ngombwa ni byiza biranaryoshye hari n'abantu bamubaza aho yari ari akumva ngo bari kumuharasinga no c'est normal umuntu ubundi wari ukwiye no kuba wabimbwiye ntabikubajije ukabwira umuntu uti narinda ahantu aha n'aha byagenze gutya na gutya cyangwa se mu gitondo ndaza mfite schedule yanjye imeze gutya ndabigenza gutya na gutya na gutya na gutya ukabimenya ariko trust umugabo niba akugirira icyizere akaguha amafaranga yose ahembwa akaguha ATM akaguha card ziwe uwo muntu aragukunda n'ukuri nubwo atabikubwira buri kanya ariko kuba akugirira icyizere uri ku makonte ye yose uri ufite karte ye ntabwo afite ubwoba bw'uko ngo uri bugende ngo uterureho ntabwo afite ubwoba ko nubwo uri kuganira n'abagabo babiri muri buryamane ntabwo afite ubwoba bwo kugusigira urugo ngo abe yaza muri afurika cyangwa se yajya hanze akaba ari sure ko umugore we cyangwa umugabo we ari bugume ameze neza akazata icyizere ni ikimenyetso gikomeye cyane cyerekana urukundo nubwo uwo muntu yaba atajya abikubwira inshuro nyinshi nubwo atabikubwira ariko nubona kugirira icyizere uzamenye ko agukunda ikimenyetso nkitinzeho cyane kuko ndabizi ko niho ruzingiye kandi niba ujya ubitayisha agaciro ukabona ari ibintu bisanzwe ukaba utabishimira mugenzi wawe ngo wenjoyinge urwo rukundo umunsi wabibuze uzamenya icyo byari bimaze hari ukuntu umuntu akugirira icyizere akaguha amakonte yose ntubone ko ari feva kukagira ngo ni ibintu bisanzwe ntago bisanzwe kugeza umunsi azakwaka amakarite cyangwa akagusibishaho nibwo uzamenya ko kuba wanditse kuri konte imwe n'umugabo wawe cyangwa n'umugore wawe ari ikintu kidasanzwe
wagakwiye no kwenjoyinga ukanakimushimira ukanamubwira ati ndagukunda ukuntu ngirira icyizere. So ibintu byo guhora tureklama ntunkunda kubera ko abikubwira si byo rukundo. Ese abikubwiye cyane ntabikore byo bikumariye. Ariko ibikorwa nyine tugerageze twemere urukundo rwa Kinyafurika rwa Kinyarwanda. Ko ibyo tubona muri filme abazungu babwirana rikanyaje tema I love you. Ntabwo ari byo rukundo. Buriya nabona uko baba bakina filme ntekereza ko mu buzima bwabo bwa busanzwe. Ukyango wenda nti nako barezwe mama wabo abaha amabizu menshi amubwira ko amukunda. Wowe papa wawe na mama wawe bakubwiye ko bagukunda rya. Ni hafi ya ntabyo. So tugerageze tukubaka urugo dukundane muri context yacu ya Kinyarwanda. Apana gushaka gukundana muri context ya kizungu ya filme oya muri context ya Kinyafurika. Iyo umuntu akoze ibi bintu ndi kukubwira abagukunda nubwo atabikubwira. Ariko abana bacu niba wumva ushaka kubaho kizungu ugakunda na kizungu bireme mu bana bawe. Ubyuke mu gitondo uvugire umwana wawe mwaramutse ndagukunda umureba mu maso umuhobera umwihaga. Uwo mwana azabasha gukunda muri context y'urukundo nyarwo. Nubwo tubyita Kinyafurika cyangwa ikizungu ariko hari igihe aba ari byo biryoshye. Biraryoshye kubwira umuntu ko umukunda ukanamuhobera ukanamufata cyane. So icyo ni ikintu cya gatatu navugaga cyerekana ko umuntu agukunda igihe agufitiye icyizere, igihe atakucunaguza, afite icyizere cyo kuguha 300,000 akaba ari sure kuzabikoresha ukwezi kugashira. Uwo muntu abagukunda abagukunda burya muri context yacu ya Kinyarwanda cyangwa ya Kinyafurika aha hafi. Ikintu cya kane azaguha affection atari uko ashaka sex. Kuba muri kumwe akubwira amagambo meza, akubwira ibintu byiza, nta kindi kintu agushakaho. Ko mu Kinyafurika cyacu mu mvugo yacu ya Kinyarwanda, iyo umuntu atangiye kukubwira amagambo meza uba witeguye ko ashaka nyine hari icyo ashaka. Ariko nubona umuntu ashobora kukubwira ibintu byiza akagushimira nta kindi kintu ari gushaka, akagushimira akakubwira amagambo meza wakoze di suko ya dosiye wagiye gukipinga hariya n'ukuri ndayigushimiye, akakubwira akaguha affection akaba yaguhobera atari uko ashaka sex, atari uko ashaka ko muryama, uwo muntu uzamenye ko agukunda bya serie azaba agukunda. Ikindi kimenyetso cya nyuma tugiye kurangirizaho cyerekana ko umugabo agukunda bidewe n'umugore, kuko twese twakuriye burya twagiye tuvukira hamwe, nuko nubwo abagore tugira amasantima n'ama emotion n'ama affection dukozwe muri ibyo, ariko natwe kuko twakuze biratwafekta. Hari abagore benshi nzi b'abagore b'abanyafurika nyine abagore b'abanyarwanda kazi ibintu byo kuvuga avuga ngo ukunda umuntu kavuga ugatitira ukavuga ukarira ukavuga akajuguka kamanuruka kazamuka, ntara abagore batabizi ibyo bintu. Ahubwo niyo bimubwiye cyane njye nigeze kumugira umushuti wanjye akambwira ati jyewe hagize n'umugabo umbwira ibintu by'inkundo byinshi twanabipfa. Twari twicaye ahantu turi kapo ebyiri dusanga turatandukanye, njyewe nkunda ko bambwira ko bankunda, umugore w'uwo muntu ntabyo akunda kandi umugabo warabikunda malerezima ntitwanahinduranye. Ko Herve yaravugaga ati jye twakwibanira wowe rwose jye ibyo bintu by'inkundo bya cyane ntabyo nkunda, noneho umugabo nawe wiwe nawe ati jye isimbi twakwihuriza jye nkunda umuntu umbwira ko nkunda. Imana ari ukuntu ibikora ikagenda ituvanga twese, kuko abantu babiri babanye batagira urukundo murumva aho hantu hatazamera urwiri mu mitima yabo. Kameme hari ukuntu Imana ibikora igahuza abantu badahumeze kimwe kugira ngo at least tugende dutozanya umwe agabanye undi yongere duhurire hagati. Rero ikimenyetso kizagufasha umugabo w'Umunyafurika cyangwa umugore w'Umunyafurika kubibona ko agukunda mu bikorwa nubwo atabivuga cyane. Ikintu cya nyuma, umugabo ugukunda cyangwa umugore ugukunda azaguha agaciro na nyuma ya sex.
aka kantu gakurikirana na kariya ka kane nari mvuze ruvuga ngo hari ukuntu mu rugo ubona umuntu ukagira ngo nta kindi kintu mupfana ariko nyuma yo gukora igikorwa cy'amabanga yabubatse ariko ukabona akomeje kuguha agaciro harakuvugisha muraganira by the way ni nabwo ubaye uw'agaciro mu buzima bwe cyane uwo muntu nubwo atagusubiriramo inshuro nyinshi kwa gukunda buryo uzamenye ko uwo muntu agukunda niba mu rugo mukora sex mukora kiriya gikorwa ukabona nyuma ya sex habaye ubuzima bwiza aravuga neza promesse yari yagukoreye arazirealije ari ukuntu ubona tu atmosphere ibaye nziza murasangiye ku meza mumeranye neza uwo muntu nukuri mu mvugo ya kinyarwanda cyiza uwo muntu aragukunda nubwo atabigusubiriramo ngo abikubwire inshuro nyinshi ujye ubimenya ugende wambaye agakweto kawe karekare uvuge uti mfite umugabo nkunda cyangwa se niba uri umugabo ukabona umugore wawe nyuma ya sex ubuzima burakomeza agiye kugukorera amazi ashyushya guhaye ubunyobwa murariye akwitayeho ubuzima burakomeje atari ikintu hano hanze abagabo bafite ubushobozi bwo kuba yaryamana n'umuntu nanamenye n'izina rye akarangiza atanashaka no kumureba peut-être abajya nko mu ndaya cyangwa iki aranabishoboye yakora ibyo akora akakuvaho akagenda ariko iyo ubonye umuntu w'umugabo ushobora cyangwa umugore nyuma ya sex hakaza ubuzima mugakomeza mukabaho ndetse ukabona nibwo mubanye neza uwo muntu uzamukomereho umenye kwa gukunda byari bimenyetso bitanu twavugaga byerekana ko umupartner wawe agukunda cyane nubwo ataba bivuga nongera kubibutsa nkavuga nti abantu bafite nostalgie barebye amafilme menshi bumva muri bo bakeneye gukundwa no kubibwirwa cyane tugerageze tunyurugwe n'urukundo rwa kinyafrika n'urukundo rwa kinyarwanda mu gihe bavandimwe bacu bagenzi bacu batarazamuka ngo bagere kuri level dushaka twibwira dukeneye yo kudukunda muri vision 2020 kombi iyi vision yacu yo igisirimo yo kuba romantic ibintu byose biri romantic imihandira sa neza ubuzima buraryoshye amafoto ni meza amatelefone aryoshye utu message uburyo bwo gutumanaho bworoshye ukaba wifuza ukavuga ati ubona yambwira ngo I love you ubona yankorera gutya ubona iyo anyitaho gutya mu buryo butandukanye so aho hose ni ibimenyetso bikwereka yuko tugerageze kudashaka kubana muri context turi kubona muri iki gihe kugira ngo tudatakaza intumbero yacu tudatakaza uburyohe bw'urugo hari n'igihe urira ngo birabishye kandi ni ukuri kubirebera mu ishusho y'uyu munsi kandi abantu turi kumwe dufite imyaka twabayeho muri nayo vuba muri antiquité twabayeho mu bihe aho context twakuriyemo ibi bintu byo gukundana byo guhoberana byo gutindana mu maboko ibintu byacu byari hushushu chap chap kera aho ngaho mu bihe byashize rero bisaba igihe kugira ngo twongere kandi tubeho muri iki gihe cyanone rero ibyo bintu bisaba igihe twe gutekereza ko ari buto bakanda no kubyigisha ubitekerezo byacu n'ubuzima bwacu kandi ibyo bintu bifata igihe niba rero umugabo wawe cyangwa umugore wawe ubona akora bino bintu bitanu nkubwiye menya ko agukunda kandi ugende wanamubaza uti sheri urankunda ariko ibintu byo kubaza ngo urankunda bya inquietude twarabibonye ko abagabo batabikunda n'abagore ahita yibaza ati ariko si igihe nakubwiriye ko ngukunda uzumva ryari ariko naramuka ashize bino bintu mu bikorwa ujye wishima uvuga uti arankunda ndabizi arankunda ubisubiremo inshuro nyinshi ko ubizi ko agukunda murakoze cyane mwari kumwe nanjye isimbi